Urambwira ngo bazamfunga, ubundi ubona mfunzwe gakeya. None se ubu simfunze, sindi mu gifungo? Iyo ubona wari ngo mbwira wari wasanga umukuru w'intuza ari kunywa akaginga, ukaza ukambwira ngo bazamfunga. Ubundi se niba bazamfunga ubu, nimba uri aho ngaho ukaba uzi yuko iwanyu ibaze wowe uri kureba ino video, ukaba nta n'igiceri cy'100 ufite mu mufuka, wenda kuri telefone hakaba hari ibiceri 200, nabyo ukaza kubiguriramo amayinite, nimugoroba uraza guhamagaza Chantal cyangwa Mutesi, ubwo wowe ntabwo uri mu gifu? Noneho urambwira, bakameramani b'iki gihe mwabaye muti ngo ntabwo ukambwira ngo bazamfunga, ninde uzamfunga? Muhaye inkuru. Umpaye inkuru, nuko urakoze. Ninde uzamfunga? Banza undebe neza, reba neza ukuntu umeze. Waragaragaye, agasura karahindanye. None se ubu ngubu ibintu Imana irabizi? Reka tureke Imana. Umukuru w'igihugu arabizi ko meze gutya, ngo bazamfunga. Ese uzamfunga? Ahubwo se uzamfunga ufuze ahantu wamfungira habi hareza? Ese ubundi wampoye iki, Mana? Ese ubundi njye nzira iki, Mana? Ese ubundi wampoye iki? Njye wampoye iki, ko nanjye naba nyir'ibyondo zawe we, cyangwa se nkaba nyir'imifungo? Hari ikintu dutekerezaho mu buzima, ariko kubikora bigahinduka umwanda. Ora abajyamakubo n'abakomeza kugirukaho, ariko umutima wanjye ugakomeza kubikaho. Ariko se byinshi nkomeza gukora, ko mbona bikomeza gusubiza inyuma mu buzima? Navuze ko nzabagize igeza muri muzika, ariko ibyo nkora nkabona ntaho bijya. Ariko iyo mukomeza gutuma muno batoba abakinana utwondo, none ngo bazamfunga. Ninde uzamfunga, Mana? Bwiza ukuri.